Inero yari maze iminsi yandikwa ishyizwe hakadomo kuri stade mpuzamahanga ya Huye ekipe y'igihugu ya Mozambique ibaye umucamanza muzima yerekanye urwego ekipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi iriho ibitego bibiri ku busa igitego kimwe cyabonetse mu gice cya mbere icya kabiri kigiyemo mu minota ya nyuma y'inyongera Manziti yari ngararebye asanga igitego kimwe kidahagije yemerera ekipe y'igihugu ya Mozambique kubona igitego cya kabiri mu mukino ekipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi itigeze igira ikintu kidasanzwe ikora ekipe y'igihugu ya Mozambique amahirwe babonye bayabyaje umusaruro iby'uyu mukino bisize iki bisiza gahinda bisiza intimba mu mitima y'abafana batari na benshi kuri stade ya Huye umukino rwose watangiye ubona ko hari igice kinini cya stade ya Huye kitarimo abafana uko iminota igenda yisunika hagenda habaho kwiyongera kw'abafana bageraho baranarekura rwose abantu bari injirira ini stade ntagiye kinini gishize abantu babuzaho bajya abantu babaye benshi bamwe ntibabasha kwinjira ngo bajye kureba umukino wahaberaga cyerekana urukundo rwa ruhago abanyarwanda bafite ibyishimo bya ruhago byahuriye ku Mavubi nyemerera turebere hamwe iby'uyu mukino uko wagenze ariko unyemerere niba ari ubwa mbere tubanye ukande subscribe kugira ngo bizajye bituma amakuru yose dukora bya minsi yose ajye akugeraho mu buryo bworoshye cyane no gukoraho gusa ubundi ukikomereza tugakomeza tukabana no gukanda aho handitse subscribe munsi ubundi ugakanda kukazogera kari hirya gatoya amakuru akazajya kugeraho rwose mu buryo bwihuse nyemerera tugaruke ku gahinda k'abanyarwanda agahinda k'abafana b'Amavubi bari kuri stade mpuzamahanga ya Huye umukino umaze kurangira ibitego bibiri ku busa uri wawe imbere y'abafana cya kintu cyo kuburi wawe kitagira icyo kimara cyangwa se kitagize icyo kimaze iyo motivasiyo y'abafana ntayo uratsinzwe imbere y'abafana imbere ya minister Aurore Munyangaju Mimosa abafana urabona uburyo buja gahinda umubabaro intimba mu mitima y'abanyarwanda bakunda ruhago nta byishimo bakesha Amavubi ubundi uyu munsi kuri umukino abenshi bari bagize ikizere bavuga bati insinzi igomba kuboneka rwose bamwe mu twaganiraga batubwiraga ko uyu munsi hari ikizere cyo kubona amanota 3 Mozambique nabibabwiye muri pre-match analysis kubwira nti Mozambique mbere yuko bahaguruka bahuye na president wa Mozambique His Excellency Philippe Nyusi arabaganiriza arababwira ati tubakeneye insinzi baje bafite ubutumwa bukomeye bwa president baje bafite intego ikomeye cyane ikintu twagenderagaho twavugaga ngo ngabakinnyi babo ngo bakina hanze ngo bamwe ngo ntibahari abakomeye mu ekipe y'igihugu ya Mozambique kuko ntibari bahari ariko nabaje para abakinnyi bakoze ikinyuranyo mu buryo bufatika bukomeye cyane ekipe y'igihugu ya Mozambique mu gihe twavugaga ibyo ngibyo tuvuga ko ari abakinnyi babo bataje bari basanzwe bari mu bakomeye ibyo ngibyo byavugwaga cyangwa se ababivugaga twirengagizaga ikindi kintu gikomeye twebwe dufite bande ubundi shampiyona y'umupira w'amaguru mu Rwanda igihe cyose tuzaba iyo dushingiyeho mu guhamagara ekipe y'igihugu insinzi tuzayitegereza imyaka isunike indize tutari twayibona ama ekipe akomeye ashingira ku bakinnyi bakina ku migabane yindi by'umwihariko ku mugabane w'Uburayi ama ekipe yose akomeye reka duhere kuri ekipe y'igihugu ya Prito ya Maroc iheruka kwitwara neza mu gikombe cy'isi
hari umukinnyi numwe ufatika wakinaga mu gihugu cy'Amahoke wamukura hehe ekipe y'igihugu rwa Amavubi turashaka gushingira ku bakinnyi bakina mu Rwanda n'abahamagawe baturutse hanze y'u Rwanda bakaza arabakinnyi utakitegaho umusaruro kugira ngo nkwereke abakinnyi bahamagawe bifashishijwe muri uyu mukino mu baturutse hanze y'u Rwanda umutoza Carlos Arosfera yari hamagaye abakinnyi barimo Noah Uwimana bari baturutse muri Philadelphia Union muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika uwo ngo we ntiyategereje ko umukino uba batubwiye ko ngo yagize ikibazo bigatuma asubira muri Amerika yari yahamagaye umukinnyi wari waturutse Dubai witwa Patrick Mutsinzi utigeza nagikandagiramo utigeze yumva ubwatsi bwa stade Huye uburyo bumeze wo numukinnyi waruje cyangwa se watekereza nkuje nyine nk'umuprofessionnel nk'umukinnyi uturutse hanze wakaba yajyamo agashakira insinzi abanyarwanda nibona kumvisha abakinnyi umutoza Carlos Arosfera yahamagaye baturutse hanze ari ubundi bakitezweho insinzi kuko abakinnyi Rwanda nobo turabazi ntago aribo bakitegamo rwose umusaruro ntabwo ari bo wakitegamo kujya mu gikombe cya Afrika biragoye cyane championnat kibiberamo turabizi competition iri ku rwego rwo hasi nta kindi rero wakitega wakitega kubona umusaruro mu bakinnyi baturutse hanze arimo abangaba ba Patrick Mutsinzi baza ntibanagikatemo arimo uwitwa Samuel Gerete wari wahamagawe aturutse muri equipe ya Lare La Rivière mu gihugu cy'Ubiligi mu kiciro cya gatatu ntigeze yumva ubwatsi bwa stade Huye uburyo bumeze apari ya Samuel Gerete undi mukinnyi nibiramahire Abedi waturutse muri Mozambique umusimbura muri equipe akinamo wavuye mu Rwanda n'ubundi atari umukinnyi wigeze agira icyo akora muri equipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi uyu munsi ngo kuko akina hanze mutoza tereka muhamagare niho byagiye gucikira usanga abahamagaye n'umukinnyi ngo w'umuprofesiyoneri gukina mu gihugu cy'u Burundi ngo witwa Ari niyo nzima yaraje ibyo yakoze twarabibonye mu mikino yagiye akina umutoza Carlos Arosfera ubanza bamubwira batari ko hari n'undi mukinnyi dufite ahanaha akavuga tereka tumuhamagare nawe turebe nko gutera igiceri igiceri rero uyu munsi cyatewe kigwa ku ifaranga cyangwa se kigwa ku mibare cyari kitezwe kugwa ku kimenyetso cyangwa kwishaka cyangwa kuki igiceri ntago amahirwe yigeze asekera Carlos Arosfera abakinnyi bose hamagaye nta numwe yigeze atanga umusaruro na Hakim Saha warumaze iminsi aza akagira umusaruro atanga nta bidasanzwe yigeze akora mu mukino w'uyu munsi ariko se niwe watuma uwo mwana w'imyaka 18 wayujuje ku munsi w'ejo hashize ni ugiye gutuma guhangana na ekipe y'igihugu ya Mozambique Carlos Arosfera yari yahamagaye abakinnyi batandukanye Yanike Mukunzi warumaze amezi n'amezi adakandagira mu kibuga agarutse ejo buri ntamezi arenga birashize igihe agarukiye ugiye kumushyira mu kibuga ngo uramushakaho insinzi arabyibushye nta fitness ntaki ntigeza kwanza nagikandagiramo uzanye Bizimana Jihad umukinnyi umaze umwaka urenga hafi umwaka n'igice adakina muri equipe ye ubu ngubu yamaze no gutandukana nawe uzanye Rubanguka Steve ujya mu kibuga ntumenye ibye I don't know what is this ibintu tuzabyita ibiki equipe y'igihugu naho buri wese azaza twumve nk'umwana uyu yakina hanaha duhamagare nyakubaha Perezida w'igihugu His Excellency Paul Kagame yigeze umunsi umwe kuvuga ngo ndabivuga muri context yabivuzemo aho ndimo nsoma amagambo yatangaje icyo gihe yagaragazaga ko umupira tunaniye dukwiye kuzajya tureba ku mateleviziyo rwose tukareba uko abandi bawukina nibyo turimo turabona ubu ngubu ekipe y'igihugu kampanye yo gushaka kujya mu gikombe cy'Afrika cyane ko
ari byo bihora mu matwi yacu batubwira ngo turimo turashaka kujya mu gikombe cy'Afrika uko igiye gutangira kampanye baba batubwira ngo tugiye gukora ibi nibi nibi turi gutegura umutoza murabibona turimo turazana abandi kumana Dani nubwo ikipe y'igihugu y'Uburundi cyangwa se Uburundi bwanze kumurekura ariko ntacyo bumwitezemo kidasanzwe kuko nta nubwo ari umukinnyi wakifashishwa ntibanatekereza kumuhamagara uwo ndi kumana Dani turimo turarwana umuhenerezo dushaka kumuhamagara ngo tumuzane acenze umukinnyi umwe babiri umukino umwe akinnyi imikino ibiri ni Burundi bakubwira ko atari mu bakinnyi bakomeye nibura ni 10 muri sezo ishize niwe turimo turarwanira twabaye bamushutse umumi iyi ekipe y'igihugu imitegurirwe yayo ntabwo ari iyo kumara iminsi 10 hari biba byateguwe inyuma uzanye approche yo kuzana abakinnyi ngo bafite abahuriye n'u Rwanda uhamagaye ba Gerrit uhamagaye abo ba Patrick Mutsinzi ugiye guhamagara uzanye ba Abedi tutazi icyo yakora uzanye ba oh my gosh insinzi yategurwa insinzi ntabwo iza gutyo gusa ngo tereka abantu 11 mu kibuga uvuge ngo bagiye gukina batsinde hari kiba cyateguwe inyuma mu gikari mugikari ntacyo wateguye warangiza ugashaka kugaburira abantu ugatumira abantu ku meza ngo baze barije kuri stade yahuye abanyarwanda bahavanya gahinda gakomeye ibitego biri kubusa uri wawe amavuba hutinyira ubu ngo byabaza kubashyira awikro bagafunga stade yahuye ngo ntihagire umuntu winjiramo bakababwira bati mukine bari kubona hazita itandukanye n'ingiye amavuyo yagiye hanze y'urwanda umusaruro uraboneka ni uzabona Senegal bakina bikaba igitego kimwe ku busa cya penalty ku munota wa nyuma ni uzabona Bene bihagararaho bagakotana bagira mu Rwanda bikaba bindi bindi ndakubwiza ukuri baza gufunga stade yahuye bakavuga bati nta muntu wemerewe kwinjira twari kubona hesitation zitandukanye n'izi ngizi ni kikwereka ko abakinnyi nabo ubwabo barikorezwa umutwaro batari bemera kwakira bya nyabyo bagira imana bakabona bakiniye kure y'abanyarwanda babazi babari mu kibuga nyirango bavuga ko barimo bacishwa mijisho igiye hari umufana resulta urazisha ku kazibura twari kwagutsindwa na ekipe y'igihugu ya Ethiopia kuri stade yahuye n'ubundi muri Shan nitwayijyamo nyuma y'imyaka itari mike tuyitabira ruhago yacu iragana hehe Carlos Arosfera nitumurenganye harabakinnyi abayeretswe nese ubu Onana ntiyakaba ari kumwe n'abagenzi be yakaba ari mu kiruko mu gihugu cya Kamhunde urashaka umukinnyi ukomeye unaniwe gutanga $80,000 by'amadolari niba ushaka iyo nsinzi warananiwe gutegura ngo rera bawe warananiwe gushyira imbaraga muri development warananiwe gukora ishoboka byose ngo championa ibe competitive ivemo abakinnyi bagenda bakajya hanze bakazagaruka baje gutanga umusaruro ahubwo urimo urashaka gukora ibintu bisa nko gukinga abantu bikarito mu maso bisa nko gukuramo nko gukora igihe cyawe ngo kirangire ekipe y'igurwa na Mavubi insinzwi yayo ije ariyo twakabaye ubundi tuniteze sinzi cyari cyarimye abantu agatima gusa kiriho cyo nuko ekipe y'igugu ya Mozambique yo itereye intambwe yerekeza muri Cote d'Ivoire mwaka utaha nyuma yuko kumunsi weje ekipe y'igugu ya Benin inganyije na ekipe y'igugu ya Senegal yagize amanota 5 Mozambique dutsinze igize amanota 7 bivuze ngo ikumwanya wa kabiri harabura umukino umwe match cyangwa se journée ikurikiraho tuzakina na ekipe y'igugu ya Senegal mu gihe Mozambique na Benin zizaba zihanganira guherekeza Senegal muri Cote d'Ivoire ni umukino uzaba ukomeye hagati ya ekipe Benin irasabwa gutsinda uwo mukino mu gihe Mozambique yo niyo byanganya byaba ari ibyo ngibyo urugendo rushyizweho akadomo ibyo twabwiwe nta wantereye mvuze ngo twarabeshywe twarabeshywe unaniwe no gutegura ibyawe ni nota rimwe warubonye kuri Bene baguteye maga aho bijya gupfira
next campaign ikindi gihe twicare mbere yuko dutangira qualification abantu barebe ngo are we ready ni dusanga tutari ready dushiremo abato bikinire byitirirwe ko ari uko attendinga gusa how can we call it abanyarwanda barababaye nkoze iki kiganiro nkoze I after match post match analysis nyuma yo kubona agahinda k'abanyarwanda basohoka muri stade yahuye nibi rero by'uyu mukino nyemerera duhanga maso ibindi biri imbere mu makuru turabana umunsi ku munsi turi ishakiro Sports TV nitwa Ganza Rutaneshwa turabana umunsi ku munsi twarabanye hirya no hino nyemerera tujye tunabana hangaha niba ari ubwa mbere waruje udusanga nyemerera ukande subscribe kugira ngo bireme icyizere cyo kuzajya duhura kenshi kenshi dusangira amakuru yiba bivugwa nibyoroshye cyane gukanda subscribe bikore cyane ubundi tujye twibanira bya minsi yose ku munsi w'ejo mu gitondo ndazinduka na transfer updates transfer news mu gitondo cyakare mbere yuko mujya mu mirimo tuba duhari kugira ngo mumenye ibihari nyemera rero tuze kubana ni ku munsi w'ejo nibyo by'amavubi umusaruro umukino wundi niwo benshi bari biteze niwo unabonetse duhanga maso ibiri imbere by'amakuru yandi twinjiye muri transfer news twinjiye mu isoko ry'igura n'igurisha ry'abakinnyi bya nyabyo ekipe y'igihugu amavubi bigiye ku ruhande ibyantwari Fiacre ibyo bakinnyi batandukanye bari muri ekipe y'igihugu amavubi cyangwa se iyi selection y'umutoza Carlos Saros Ferreira bari kuva mu ekipe barimo bajya mu yandi bimeze bite mu gitondo ndabikugezaho mu gitondo cyakare cyane rwose